Surprise, honey. Tomorrow is my birthday. Tomorrow is your birthday also? I like it. Yeah, ndakeka mbyiteguye neza nta kibazo. Tomorrow is your birthday, and yes, it's my birthday. Yeah, ndashaka ko ukanezeza cyane. Kansetsa byo kanandiza. Akantu kagusetsa kuryo kanakuriza. Gusa ko kabara agaki kagusetsa kuryo kanakuriza. So wakabura se? Akantu kagusetsa kuryo kanakuriza. anko bireke nzabigufashamo. Mapiripiri uzamfasha? Imana ishimwe mapiripiri azamfasha. Akantu kagusetsa kuryo kanakuriza. Ko niko uzamfasha mwana wanjye. Mapiripiri azamfasha nta kibazo sheri ibintu bizatungana. Nta kibazo rwose ngiye birthday ndayiteguye. Akantu ko kagusetsa kuryo kanakuriza uzamfasha. Ntuzanengwe sibyo? Birthday yawe turayiteguye nta kibazo ngiye n'amapiripiri ibintu byose biratunganye nta kibazo. Nibyo warushe kumbwira. Nibyo nari mbyiteguye birthday yawe ndayizi rwose. Ako kantu ko urumva nabyibagirwa. Nabyibagirwa ko ngendeba mu birometero byinshi rwose ndabyi. Okay, nicyo naje kubwira rero. Nta kibazo sheri turabitegura neza. Kandi bizaba bimeze neza nta kibazo. Ntabwo ndi bwerekeze. Ariko ndabizi bizagenda neza ejo rwose nta kibazo. Mapiripiri za ntumuzi. Ndamuzi rwose ura waratwika. Azabikora neza nta kibazo. Sawa. Anko reka nza mubwire. Ngwino mbwire nje bira bintu byanshobera. Nibyo tuzabitunganya neza nta kibazo. Tugomba kumutegura iyo surprise kuburyo nyine wazishima aseka narire nyine nkuko yabisabye siko. Sawa rero niko bimeze. Bo rero tugomba kwitegurira birthday neza kugira ngo ibintu bizagende neza. Nta kibazo nyine. Tegura hariya hose neza no mu nzu neza nyine kugira ngo atazatunyuja mu ijisho. Urabona nyine ko ari umwana mwiza nahisemo neza. Sawa. Jengu ubwize nukuri ubundi usibye ko bansaba ikintu ndafite uriya mwana simutagatereka none ibaze muri birthday ugiye kuri umuntu yamutobonaga hasi umva ubundi kwisi ngewe nabibona uriya mwana usibye kumbwira ngo icyo ndafite nicyo ntatanga simutagafite umwana n'igikenya simise ndi muganga nanjye naramubonye uriya mwana umuntu yamutobonaga hasi ibaze no muri birthday hano hantu uzi no ibintu tugiye gukora tugiye kumutwika haraga umuntu ubundi nuvuga uriya mwana none simutagiye yambwiye ngo agomba no kurira tugende no guseka ahubwo tubikoreze gereye Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yine mufati Omba. Nicara mujye mutegura neza. Nicara baba. Tukaba turaje. Muraje nyine muje mu biro se ntibyumvikana. Iwe neza. Bom. Nyine nabashimiye ukuntu mwaje muri birthday ya sheri wanjye. Bo uyu munsi ni umunsi mwiza, ni umunsi sheri wanjye yavutseho. Nyine ni umunsi mpagaciro. Tudatinze rero sheri wanjye nari namuteguriye impano. Yarambwiye ati ugomba kuntegurira impano insetsa ku buryo nyine inandiza. Bo sheri wanjye mapiripi Karame boza niyo mpano hano twateguriye sheri wanjye hano nayizanye
niyo mpano hano wesheri wanjye bo nkuko nabibabwiye rero yari yambwiye ko ngomba kumushakira ikintu kizamusetsa ku buryo kinamuriza yaramaze igihe ansaba iyi foto ya Debe niba mu nzu narayitatse ndayimwima noneho ambwiye kumushakira ikintu kizamushimisha ku buryo kinamuriza ndavuga ati reka muhe iyi foto ya Debeni nkurikije yaheri ayinsaba ngomba kuyimuha uko bigenda kose sheri iyi foto niwe nayiteguriye noneho iyi foto uko muyireba iratatse mbo ubu tugeze nyine muri cya gihe cyo kumuriza nkuko yari yabimbwiye ngo ngomba no kumuriza ngomba kumutegurira ikintu kimushimisha ku buryo kinamuriza reba nyine ifoto yari yayinsabye nayimuhaye rwose ngo uyu Debeni uramubona noneho yari yarambikije dokimaze mu nzu premier na certificat ndavuga ati kugira ngo nyine murize nkuko yari yabinsabye nashatse mu nzu mbura photocopy ya diplome pe noneho nafashe diplome ndayikatakata fresh muri kubona nyine ko nabikasa umuntu wize tailoring ndangije nyine bishyira hamwe hejuru nshaka ko iza kumuriza mbo izi mpapuro mubona zivanzemo na certificat n'ubundi bamuhaye akazi nyine bamubwira ko agomba kujyana certificat zakamwemereye nayo nayifashe ndayikatakata nyishyira hano kugira murize urumva nyine ngewe namutegura ibintu yashakaga bimusetsa ku buryo binamuriza Filipi buryo byabo bimwe byose siyo gusa bisekeje n'abandi bose byabarikije biranabasetse ahubwo twamuteguye sabwa rwose urategura watekereje mwana watekereje nta kibuga umuri nyine bavandimwe Ziseri Nusu kugira ni imikino ngiki prome ducyakira ngo cya Minedike ngiki ngewe ntaguteguriye nge nyine nashaka kugusetsa ndanakurize kuko wari wabinsabye nabikoze sheri siko bimeze banabikoze bagemba naguteguriye nkuko wari wabinsabye nge ndategura nyine nkuko ngo wabibonye Nasabye ko cyanyira gikana ngo bigenzu wowe wabinsabye kandi bapito ntwari waje ari kumbwira ngo uzamutegura ibintu bimusetsa binamuri nyire bafandi nge icyo cyakora biranatangaje biratangaje oya none nge yari yambwiye ngo waza mwumve oya ibisubu gombe gusa nge yari yambwiye ngo sibyo nyine sheri ngomba kuzantegura akantu kansetsa buryo kanandi namusekeje mbere ndahije ndamuha ongeraho ko binamuhombeje biramuhombeje uri muzima wowe amafuti yawe n'ubugufi bwawe byose birangana pe oya cyo nkubwiye cyo ni kimwe oya nyine musinzizo kazanjye nabaye ikintu kimwe ntabwo uri mu bahubwo uri mushedi ibisibi nta bintu bapiripi nturebe ibyo badukoreye banariye ibyo byacu si wowe yitubwiye ahubwo inzoga zonyine batunywereye gusa watuje wamuntu nge nicyo gituma nge ubundi ibirayi baturire twe kuzabirya ibyumweru ibyo uravuga ibirayi utazi amafaranga yanjye natakaje ngo ndi kumutegera amamoto ubundi gukundana n'abakobwa nka bariya birutwa no gutunga inka yawe nzima ukayitunga ikazajya niyo yaba ari ingumba uzongere nyine ntabwo bagwaye isomo se ubwo se sinamusekeje mbere sinamusekeje nkanamuriza nkuko yabinsabaga abantu bajya baba bafunze mu mutwe twakoze ibyo yashakaga none atuvuyemo araduye nta kundi nyine urwishigisha yararusoma naho ubundi ngiye no kuba ingaragu nyine ubwo birarangiye